Welcome to Tamayu's Junior School. At Tamayu's Junior School, our professional teaching staff concentrates on your child and monitors results. Our spacious compound gives your child room to play and be innovative. With a well-furnished library, your child gets first-hand information from well-censored secular and religious books. We care about technology, and that's why your child has full access to computer lessons and online learning. Hygiene and the well-being of your child is priority, and that's why we put much emphasis on how they feed and sleep. Registration is in progress from primary 1 to primary 4. Find us in Chira, Chitichifumba, Mulawa, Wakiso District, or contact us on both calls and WhatsApp 0757-802-211. Trust us with your kids. We are ready to serve. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. إشمعني كوزو نيجا الله سبحانه وتعالى نيدو سبين هونغا أمهرون مجيشة بساكاري كون هونغا يتشو محمد نوكوبا نمينا وسانيا نيندوبي نبابا كوريكيانا زاكم زاكوا كوريكيانا مكوجاني زاكو جاكو موسو مهروكا بفان ديمين شوتي مكوريكيان تيغاني رو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مكوجاني وچاشو چاهيسي twari twaraganiriye ku bintu runaka bishobora gufasha umutima w'umuntu gukiranuka no kwera no gutungana. Muri ibyo ngibyo twari twaboneye hamwe ko ari bitandatu. Tubona ubumenyi, gushakisha ubumenyi nk'inzira imwe yatuma umutima w'umuntu ukiranuka, hanyuma gukora ibikorwa bitunganye, kubarira umutima, kurwanya irari ry'umutima, hanyuma gufata isomo ku rupfu, hanyuma no kwicarana n'abantu beza. Twari twamaze kureba kuri bitatu. Nanone uyu munsi turuzuza ibindi byari bisigaye. Twari twamaze kubona kumenyi n'ibikorwa bitunganye, turangiriza ku kibazo kijyana n'umuntu kubera umutima we, kureba niba koko inzira arimo muzima bwe bwa buri munsi ari inzira ishimishije Allah subhanahu wa ta'ala, byaba ari uko nguko hagakomeza urugendo, kandi byaba atari uko akagerageza kwisubiraho no kwikubita agashyi kugira ngo afate inzira ikwiye. Kuko mu by'ukuri buri munsi uko bukeye n'uko bwije, umuntu aba ari mu rugendo rurerure rugana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nta kwibarira rero ngo urebe niba koko niba inzira urimo ariyo, mu by'ukuri ntaho uba urimo kugana. Twari twabonye imvugo nyinshi z'intumwa imvugo aya za Qur'ani zishimangira ikibazo kijyana na buri kimwe mu byo twavuze uko ari bitatu. Haba ari ku kibazo kijyana n'ubumenyi mu buryo burambuye, haba ari ku kibazo cyo gukora ibikorwa bitunganye mu buryo burambuye, ndetse n'ingero, haba ari n'igikorwa kijyana no kwibarira umutima. Nanone tugaragaza imirongo ya Qur'ani igishimangira, ndetse ni imvugo z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam zigishimangira. Hanyuma tubona ibice bigize ukwibarira, haba ari mbere yo gukora igikorwa nyirizina cyangwa se na nyuma yo kugikora. Tubona n'ingaruka cyangwa se inyungu ziboneka iyo umuntu ari umuntu wafashe gahunda yo kwicara yibarira, areba uko gahunda ze mu buzima zigenda. Nyuma y'ibi rero icya kane mu bintu byafasha, mu by'ukuri ari nacyo tugiye kureba mu isomo ryacu rya none, icya kane mu byafasha umutima gutungana n'umutima kuba ari umutima muzima, ni umuntu kurwanya irari ry'umutima. No kurwanya irari ry'umutima, mu by'ukuri igishaka kuvugwa hano ni umuntu gufata umutima we akawubuza kukuba wava ku murongo. Umutima wifuza gukora nk'ikintu utandukiriye, ukagutuma kuba wakora ikintu Imana yabujije, cyangwa se ntiwitangire gukora icyo Imana yategetse, iki gihe biba ari ugutandukira ku mategeko y'Imana. Iyo umutima rero ari aho urimo kuganisha, nawe ukawufata ukawubuza kugana aho ngaho wifuza, icyo gihe mu by'ukuri ubwo buryo nibwo wita kurwanya umutima no kuwushyira ku murongo ukwiriye. Imana muri Qur'ani yaravuze iti wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, n'abandi barwanyije roho zabo kubera twe bakarwanya roho zabo kugira ngo n'imitima yabo kugira ngo bashyire kuri gahunda twishimira kandi twategetse, abangabo tuzafasha tubereke inzira zabashoboza kugera ku byo bifuza, kugera
kwa Allah subhanahu wa ta'ala kugera kugutsinda kuntsinzi ijuru no gutunganyikirwa mu buzima bwa bwa buri munsi kandi Imana ikavuga ati wa inna Allaha la ma'al muhsinin kandi Allah subhanahu wa ta'ala iteka igihe cyaricyo cyose abari kumwe n'abantu babagira neza ahangaho kucyozo kujya no kurwanya imitima nanone kurwanya umutima ukawushyira kuri gahunda yo yibyo Allah subhanahu wa ta'ala shaka hamwe nubwo umutima utabishaka ni igikorwa ngombwa buri muntu agomba kwishyiramo kandi agomba kushyira mu buzima bwe bwa buri munsi akagikora kubera ko intumwa mu mvugo z'intumwa y'Imana zindi zijya zivugwa avuga ko yavuze iti atayina min al-jihad al-asghar ila al-jihad al-akbar tuvuye muri jihad ntoya urugamba rwo kurwana nabanzi barwanya idini bakarwanya n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam hamwe nuko ari urugamba rw'abagarukaze ariko intumwa y'Imana yarwise urugamba rutoya hanyuma iravuga iti ila jihad al-akbar hosanye nyendo warumoze se urugamba tuvuyemo urwise rutoya urwuvuga runini tuje kurwana n'uruhe ya rasulullah ati muje kurwana urugamba n'imitima yanyu gufata imitima yanyu no kwishyira kuri gahunda yo kugendera ku mbago z'Uwiteka subhanahu wa ta'ala no kumategeko y'Uwiteka imitima yanyu ikamenyera gukora ibyo Imana yitegetse ikagendera kure ibyo Imana yibujije uko niko kurwanya umutima no kurwanya umutima cyangwa se gufata umutima ukawuha gahunda ukubaha Allah subhanahu wa ta'ala bigaragarira cyane mu kutoza gukora amasengesho kabone nubwo yabakomeye isengesho rikaba rikomeye rya bari ryo kubyuka mu gicuku rya bari ryo gukora amasengesho y'imigereka ibyo byose umutima ukumva ushaka kuruhuka cyangwa se ushaka kwicara hamwe ariko wowe ugakomeza kukoresha no kutota kugeza ubwo kujya ukora ayo masengesho uko byagenda kose umvuga yaturutse kwa Arabia Ibn Ka'b al-Aslami yaravuze ati najyaga ndara mu rugo rw'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam nkakora umurimo wo kuyizanira amazi yo kwisukuza ndetse n'ibibazo bimwe na bimwe by'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam rimwe intumwa y'Imana irambwira ati sal nsaba icyo ushaka ndavuga nti as'aluka murafaqataka fil janna ndagusaba intumwa y'Imana ko Imana izamfasha nkaza abandi kumwe nawe mu ijuru intumwa y'Imana namubwira ati awa ghayra dhalik hari ikindi kitari cyo usaba uyu nguyu Rabia aravuga ati ni icyo ngicyo nta kindi nkeneye kuzaba ndi kumwe nawe ntumwa y'Imana nduva nta n'ikindi gishobora kurenga iki ngiki intumwa y'Imana namubwira ati niba ari ibyo ushaka ntugire ngo kuzajya mu ijuru cyangwa se kuzaturi kumwe mu ijuru ni ibintu umuntu cyangwa se umuntu ashobora kubona gutya bitakorewe intumwa y'Imana namubwira ikintu kimwe yaramubwira ati aini ala nafsika bikathrati sujud ngaho noneho niba ushaka kuzabana nanjye mu ijuru wifuza kuzaba turi kumwe mu cyicaro ngaho umfasha noneho kubwawe ku giti cyawe ujye ukora ibyo ba mu byinshi nuko uvuga aho ikintu umwe y'Imana aho yaganikishaga ahangaha nihe nuko umvisha uyu musangirangendo niba ari umuntu ushaka kuzabana n'intumwa y'Imana mu cyicaro bugufi mu mwanya w'ikirenga nuko agomba kuzarangwa no gukora amasengesho y'itegeko n'amasengesho y'imigereka no kubamira Imana kenshi cyane ibyo ngibyo kandi muri uko kubamira Imana harimo kuganza roho harimo kuganza umutima ku buryo umutima uba wumva waruhuka uba wumva wakwicara ukajya mu bindi biganiro ariko mu by'ukuri kujya mu masengesho ni mu rwego rwo kuganza umutima no kuvuga ko gukora amasengesho n'ibyubamo no kubama kwinshi no kuganza umutima ukora ibishimisha uwiteka kugira ngo nawe uzabone umwanya w'ikirenga ku munsi w'imperuka no kurwanya umutima rero bifite inzira nyinshi inzira ya mbere nayo inzira ni nk'inzira ebyiri zikomeye inzira ya mbere ni umuntu kuboneza uburyo bwo kumenya umwanzi we wa mbere akamurwanya yivuye inyuma umwanzi w'umuntu wa mbere rero burya nta wundi ni shetani n'amateka ya ibilisi ni kiremwa muntu n'amateka maremare cyane iyo umuntu rero amaze gusobanukirwa ko afite umwanzi cyane cyane shitani umuri bugufi umugendamo nkuko marasa agenda mu mubiri nkuko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yabivuze ni ukuvuga ko icyo gihe cyane cyane ko shitani iteka ihora yoshya umuntu ikibi ihora yoshya umuntu kuduhoka ku masengesho yoshya abantu gukora ibyaha no kugomera Allah subhanahu wa ta'ala iyo umuntu amaze gusobanukirwa ko umwanzi ariho umwanzi muri bugufi n'umwanzi
atamuri kure icyo gihe bimufasha mu byukuri kuba yarwanya umutima we numara kumenya amateka mu ncama cye cyane ya Ibilisi n'umubyeyi wacu Adam ubwo Imana yamuremaga hanyuma ukamenya amateka ya Ibilisi igihe Imana yari imaze kumurema n'igihe Imana yategekaga abamarayika kubomera Adam n'ikiganiro cyabaye hagati ya Ibilisi n'Imana niho umenye koko ko shitani n'abambari be bari bugufi y'umuntu kandi umurimo wawo ukora bivuye inyuma kugera ngo bayobye abari abenshi mu biremwa by'Uwiteka ariko Imana yavuze ko bazajya bayobya gusa abo nyine bayobye ariko abakunzi b'Imana nta bushobozi bafiteho Ibilisi rero shitani afite amateka maremare na Adam alayhi salam umubyeyi wacu kuko uko abahanga mu mateka babisobanura aho Imana imaze kurema Adam alayhi salam imuremye mu gitaka Adam yabayeho mu ijuru iminsi igera kuri 40 ari ibumba rikozwe mu ishusho ry'umuntu riraho ngaho ku muntu si umuntu kubera ko nta roho yari afite kubera ko umubiri we utakoraga araho ngaho ategereje itegeko ry'Imana muri icyo gihe rero Ibilisi niko yagendaga kareba icyo kiremwa cy'Imana kidasanzwe kubera ko harimo abamarayika Ibilisi akareba ati iki kiremwa niho ihitubenya ububi bwa shitani ku muntu mu byukuri no kuri mwene Adamu hamwe nuko Ibilisi atarazi impamvu Imana yaremye Adamu ariko yaragendaga agahagarara hejuru Adamu akamunyura uruhande akareba ariko nubwo Imana yakuremye ntazi impamvu yakuremye atari ko nta kiremwa kizimana izarema nyuma yanjye cyangwa se nyuma yacu twebwe dusanzwe ahangaha abona ko Adamu mbese ari umuntu Imana iremye ni ikigeragezo ubundi Ibilisi akagenda ibyo ntibimuhaze akagenda agahagarara hejuru ya Adamu no kubera ko yari ikiremwa icyo gihe kidafite Imana itaramushyiramo roho akamuhagararaho noneho agasa nkaho hagaze nko ku kintu kipine gisohora umwuka mbese w'ikintu kitari kizima Ibilisi akamunyura mu kanwa akamuca munsi gutyo yibaza ati iki kiremwa Imana yaremye iki kiremwa ko mbona kinteye amakenga mbona iki kiremwa ntagisobanukiwe aho ngaho niyo mateka ya mbere ya Ibilisi n'ububi bwa Ibilisi kuri Adamu kuko yamutangarije ububi ajya naho amubwira ati Imana uko yakurema kose uko bizagenda kose ntabwo uzaba uri kiremwa gitunganye kuturusha Imana rero imaze kurema Adamu alayhi salam nibwo yahaye itegeko abamarayika nkuko Imana muri Korani ivuga iti wa idhkunna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa Ibilisa aba wastakbara wa kana min al kafirin ngo zirikana igihe twabwiraga abamarayika duti mwubamire Adamu abamarayika bose kubwo itegeko ry'Imana barubama uretse Ibilisi wa wundi watangaje ubu Imana ikirema Adamu wa wundi watangaje ububi n'Imana itaramutegeka ko yakubamira Adamu abamarayika mu nshingano zabo bafite inshingano zo kubaha Imana subhanahu wa ta'ala kandi bo rwose ntabwo bashobora gutandukana n'itegeko ry'Uwiteka subhanahu wa ta'ala bakurikiza iby'Imana itegetse iby'Imana itegetse babishyira mu bikorwa kandi ntabwo bashobora gukora ikinyuranye n'ik'Imana ishaka abona abamarayika niyo mpamvu Imana yababwiye iti mwubamire Adamu akamwubamira nta gushidikanya nta no gutiriganya nta no gutinda keretse Ibilisi Ibilisi niwe wanze aranga aranikuza kandi arimo hakanya Ibilisi amaze kwanga rero kubamira Adamu ikinano ni kikwereka ubundi bubi ububi yabukoraga ku giti cye none ubu wabweretse ni n'uwamuremye nawe ubwe Allah subhanahu wa ta'ala Imana iramaziti ya Ibilisi mama naka alla tasjuda idh amartuk ubu koko niki cyakubujije kubama niki cyakubujije kubama ubwo nabigutegekaga nanone mwindi mvuga Imana ikavuga iti yewe Ibilisi niki cyakubujije kubamira uwo naremye mu biganza byanjye bibiri bitagatifu niki cyakubujije Ibilisi kubera ubwibone kibr kubera ubwibone Ibilisi abwira Imana ati ana khairu min nje ndi mwiza kuruturiye waremye ndi mwiza kuruturiye umbwira kubamira khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin wandemye mu muriro we umurema mu cyondo Ibilisi avuga ibi ngibi mu byukuri we ntacyo yarasobanukiwe ku kibazo kijyana n'umuriro cyangwa se kiba kuba yararemwe mu muriro ntabwo yarazi ubugenge bwabyo cyangwa se impamvu yabyo no kuba Imana yararemye Adamu mu gitaka ntabwo yarazi impamvu yabyo n'ubugenge bwabyo
ariko nyamara uyu shishoze ukareba usanga kuremwa mu muriro atari byo wavuga ko bibereye cyane kurusha kuremwa mu gitaka kuko ubusanzwe umuriro inshingano yayo cyangwa se akazi kawo ni ukoreka no gutwika ariko mu byukuri igitaka gifite umumaro ukomeye cyane kubera iki kwanza imbere ya byose umuntu yaremwe mu gitaka icyakabiri umuntu nanone iyo ari ku isi abagenda hejuru ubutaka nanone yakwitaba imana atabarutse aryama mu butaka muri ubwo butaka nimwe azava ku munsi w'imperuka agiye kubarurirwa kugira ngo ahembwe ubuziraherezo no mu buzima bwe bw'isi ibimutunze byose biva mu butaka ibyo umuntu arya ni mu butaka amazi anywa ava mu butaka wabireba rero ugasanga ubutaka ari ikintu imana ari ikiremwa imana yatonesheje mbese ukuho kwa muntu nanone nyuma yuko abikesha imana ariko nanone wabikesha ikiremwa kindi gikomeye cy'imana nacyo ni ubutaka gutura dutura ku butaka kurya turya ibiva mu butaka kunywa tunywa ibiva mu butaka icyo ari cyo cyose ni mu butaka ugapfa ugashyirwa mu butaka ubutaka ni ikiremwa cy'imana gishimishe Ibilisi we rero ibyo ngibyo ntabwo yarabize yibonaga ko ari mwiza yibonaga ko ari imbonera mbere w'iteka ubwo Ibilisi amaze gutangaza no kugaragariza imana ubwo bubi imana yatanze itegeko ryuko asohoka mu ijuru avanwa mu ijuru kandi asuzuguritse anagayitse Ibilisi ibyo nabyo ntabwo byamushimishije ubwo ahita abwira imana nyagasani imana noneho mpa kuzabaho kuzageza ku munsi w'imperuka igihe bazazukira aba bantu imana yamubwira itashwi uzabaho kugeza umunsi runaka uzwi ntabwo ari igihe ushaka wowe uzabaho kugeza igihe cy'umunsi runaka uzwi hanyuma nyagasani subhanahu wa ta'ala ni uzi nawe iherezo ryawe n'irengero ryawe Ibilisi amaze kubwirwa atyo yabwiye Allah subhanahu wa ta'ala ati icyo nzakora noneho nuko ngiye gukora akazi kokoreka no kuyobya urubyaro rwa Adamu rwose nzakora akazi ko kuruyobya no kurworeka nzabanyura iburyo nzabanyura ibumoso nzabanyura inyuma nzabanyura imbere nta numwe uzabona kugushimira nta numwe uzabona kukubamira Imana yamubwira iti uzakora ibyo ngibyo ariko abagaragu banjye beza Imana yaramubwira iti innahu laysa lahu sultanun ala allazina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun ariko Ibilisi nta bushobozi Imana izamuha nta n'ubushobozi azagira kuri ba bandi bemeye kandi barangiza kwa nyagasani wabo bakaba ariwe biringira abiringira Imana Ibilisi ntabwo ashobora kugira icyo yabatwara nta n'icyo yabahungabanyaho mu myemerere yabo uyu Ibilisi rero akora akazi ke ko kuyobya abantu no gutanisha abantu inzira y'Uwiteka subhanahu wa ta'ala kandi we ari bugufi yabo kubera ko Imana iravuga iti innahu yarakum wa qabiluhu min haythu la tarawnahu we arababona we n'abambari be mu buryo mutabona intumwa y'Imana nayo iti inna shaytana yajri fil insani majra ad-dam shitani itembera mu mubiri w'umuntu nkuko amaraso nayo ubwe atembera mu mubiri w'umuntu ni ukuvuga ko Ibilisi uyu shitani ari bugufi y'umuntu arora umuntu aho agenda aho azamuka aho amanuka ibyo akora byose aba ari kumwe nawe nkuko Imana nayo ibishimangira ibingibi rero umaze kubisobanukirwa wahita umenya ko ufite umwanzi w'amateka w'igihe kirekire utakorohere akureka ari uko wagushyize mu nda y'isi gusa ibyo wamara kubimenya ukamenya ko ugomba kurwana urugamba rero n'umutima wawe kugira ngo uganze uwo mwanzi Ibilisi Shaytan n'abambari be hanyuma ushobore gukiranuka utsinze umutima wawe hari imiryango myinshi rero y'umuntu yanyuramo mu rwego rwo kurwanya Shaytan imiryango Shaytan inyuramo mu rwego rwo kugira ngo ifate umuntu ni myinshi muri iyo ngiyo hari umuryango umuntu kumwe abantu bagira ishyari Shaytan injira hariya kwakunda abanyeshyari bagira ishyari wabona mugenzi wawe afite ikizo utikiza ntikikamubeho ntakabyare ntakeze ntakorore ngo ibi amatungo ye yororoke ntakagira ikiza namba ntakubake nta icyo ari cyo cyose kiza
ukumva ko kitagombye mbese kucyuri yariho kuriye umutima wawe ukumva ari ukuriho shitani rero kubanyeshyari bamenye ko ishyari mu ishyari arahambere shitani banza kunyura mu muryango w'umuryango wa shitani hanyuma ryamara kukuranga iri shyari ryamara kukuzura bityo umutima wawe ukaba udashobora kuwurwanya ukarangwa n'iki kibi shitani akaba yakwigaruriye bityo umutima wawe kugira ngo ubohoke cyangwa se kugira ngo were bikakubera imbogamizi kandi shyari intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yararitubujije aho intumwa y'Imana yavuze iti iyakum wal hasada muzirindi shyari fa innal hasada yakulu al hasanat kubera ku ishyari rirya ibyiza by'abantu kama yakulu naru al hataba nkuko umuriro urya inkwi ishyari rirya ibyiza by'abantu nuko uvuga ko wowe nubona mugenzi wawe afite ibyiza ukumva ko ibyo byiza bitamubaho ubuzima bwiza urugo rwiza abana beza afite ubwenge ukumva ko ibyo byose ari byakubitwa n'inkuba maze akaba ari womererwa neza nuko uvuga ko ibyo ngibyo aho bikuganisha nubukana bw'umutima wawe no kudakiranuka no kuri umuntu wabohojwe na shetan kandi mu byukuri n'ibyiza byawe ukora ibyiza byawe birangira kubera ko hamwe n'ishyari nta kiza na kimwe ushobora gutunga ni nk'uko urukwi wavuga ngo urukwi rwabaho rwamaze kugera mu muriro umuriro urya urukuko rwarungana kose n'ishyari rero rirya ibyiza hamwe n'uko ibyiza byawe byabi uko byabingana kose abantu bakirinda ishyari kandi nanone intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yabwirije abantu mu byukuri kujya bakoresha urukingo rwo kwikingira basoma ziriya sura suratul ikhlas cyane cyane niriya sura suratul falaq aho Imana ivuga iti qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasada iyi sura bayisamu ni ngombwa abantu bemera Imana kujya bayitwararika bakayisoma cyane kuko nubwo hateganywa ko abantu bagombye mu byukuri kuba ari abantu bakiranutse ari abantu batinya Imana ariko mu byukuri hari abandi bashobora kuba badashimishijwe n'uko umuntu ariho badashimishijwe n'iterambere rye badashimishijwe kandi rimwe na rimwe hari n'ugusanga rwose atari n'ibintu bihanitse ariko kubera ko imitima y'abantu yarwaye kubera ko imitima y'abantu yapfuye kumva tu wenda runaka ngo yabonye akazi niyo kaba ari akazi wenda gasuzuguritse ukumva birakubabaje cyangwa se ukumva ufite ishyari mu mutima wawe kuki nka kariya kazi yakabona ugasanga ni ibintu mu byukuri by'uburwayi bukomeye cyane kandi n'umwe mu muryango shitani yinjiriramo kugira ngo yigarurize abantu bityo bakananirwa gutunganya imitima yabo umuryango wa kabiri shitani yinjiriramo nanone igafata umuntu ku buryo ushobora gukora ibitandukanye n'ibyo Imana itegeka rimwe ukagwa no mu burakari bw'Uwiteka subhanahu wa ta'ala n'uburakari kurakara umuntu yagiye ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam aramubwira ati ya Rasulullah awusini ntumwa y'Imana ngira inama nk'umurage intumwa y'Imana aramubwira ati la taghdab ntukarakare intumwa y'Imana umugabo arongera ati nanone ngira inama ya Rasulullah intumwa y'Imana ati la taghdab faraddada mirara intumwa y'Imana isubiramo iryo jambo ryo kutarakara ibuze uwo mugabo kurakara bako mugara avuga ati ubiki ni kintu mwa Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yashatse kungiraho inama nuvuga ko uburakari nanone ni kimwe numwe mu muryango ikomeye shitani yinjiriramo kugira ngo ikure umuntu kuri gahunda yo kubaho Uwiteka subhanahu wa ta'ala nayo mpamvu abantu bagirwa inama yo kuba niba urakaye guhita uvuga ta'awudhu billahi minashaitanir rajim niba wari wicaye uhaguruke niba wari uhagaze wicare niba binashoboka ugende ufata amazi utawaze wisukure mu byukuri urwanya uburakari kubera ko uburakari n'umwe mu miryango shetani yinjiriramo wamara kurakara ufite uriya ko uriya sinamugenza arya uriya ntibyagenda gutya ibyo byose ari mu rwego rwo gukoreshwa na shetani alayhi lana uyu rero n'umuryango wa kabiri shetani inyuramo kugira ngo mu byukuri ikure umuntu kuri gahunda iyo umaze kumenya ukirinda ishyari kirinda kurakara ubwo imiryango ya shitani aho ishobora kwinjira uburimo kugenda uhafunga hanyuma umuryango wundi shitani inyuramo ni mu gukunda umutungo hubbul mal gukunda umutungo abantu bakunda umutungo mpaka bikageza naho umuntu ashobora gutekereza no kurya umutungo utaruwe umutungo w'abantu b'abanyantege nke impfubyi
abantu babakeneye abantu babatindi umuntu akarya umutungo hubul mal muri uko gukunda umutungo rero no hazamo ibibazo bikomeye cyane kuburyo nabantu bashobora gukora ubwono n'inyu ubwangizi ngo no gushaka umutungo nkuko tujya tubyumva mu bihugu bimwe na bimwe abantu bamwe bafutse uburenganzira bwabo bwo kubaho n'ubuzima nk'abantu banyamweru ukumva umuntu yamufasha yamuciye ukuboko undi yamuciye ukuguru ngo kugira ngo abone umutungo nibyo koko Imana yavuze iti watuhibbuna almala hubban jamma abantu mugakunda umutungo urukundo ruhanitse urukundo ruhanitse watuhibbuna almala hubban jamma abantu bakunda umutungo urukundo ruhanitse ni ukuvuga urukundo hano Imana abantu irimo kuvuga abantu bakunda umutungo ni urukundo bakunda umutungo mbaga umuntu akumva ko agomba kubona umutungo uburyo yawubonamo kose atarebye n'inzira uwo mutungo wavamo kabone nubwo wabuvuye muri haramu kabone nubwo wabuvuye mu kuba maze kwica abantu no kumara abantu we ntacyo bimutwaye kingenzi nuko aho ni umutungo uko rero gukunda imitungo no kwigwiza ku mitungo biranga bamwe mu bantu ikingi kintu umuryango ukomeye shitani injiramo kandi izi neza ko abantu bakunda uwo mutungo nayo mpamvu abantu bashobora kuba ari tayari kuba bavutse abandi uburenganzira bwabo kugira ngo babone iyo mitungo bityo shitani ikabibagushye mu mutego wayo kandi bika impamvu yo kuba adashobora gukiranuka n'imitima yabo idashobora kuba mizima kandi badashobora kuba abantu bakora ibyo Imana ishaka kubera ko baba bamaze kugwa mu mutego mu mitego ya shitani ikomeye gukunda umutungo abantu bagakunda umutungo ntabwo barinda indagizo ntabwo ibyo bahawe by'abandi bashobora bya rubanda bashobora kubirinda umuntu akumva ko kandi rimwe na rimwe wanareba ugasanga se iyo mitungo umuntu abashaka kwirundaho iyo mitungo umuntu abashaka kwigwizaho ese yanakugeza hehe urebye abantu bari bakwiye kujya basubiza amaso inyuma bakareba amateka niba bigwijeho imitungo iyo mitungo hari icyo abamariye ntacyo abamariye uyu rero ni umuryango ugukunda umutungo ni umuryango umwe mu miryango ya shitani iyo umuntu yamaze kugwamo agakunda umutungo nk'abayisilamu niho hahandi usanga umuntu akora ibintu bitandukiye mu idini ngo ikingenzi gusa abone umutungo ugasanga arimo niba ari umucuruzi aracuruza ibintu bimwe byiza akabivanga n'ibibi cyangwa se niba ari umunzani ugasanga umunzani we yawushyizemo ibintu by'ibiti cyangwa se ibipapuro kugira ngo wenda agabanye ku byo agurisha abantu nk'inusu cyangwa se irobo niba ibyo akora byose ugasanga harimo ibintu by'uburiganya kuko icyo abagambiriye gikomeye n'icyo kimushishikaje gikomeye ari ugushaka amafaranga mu buryo bwose ubwo ari bwo bwose ugasanga abantu barimo barashakisha amafaranga kabone nubwo babaha kondisiyo zo kurya riba ati yo riba ndayirya ariko amafaranga nyabone ikingenzi mbona amafaranga ibi bintu ni umuryango wa shitani umuntu abaguyemo kandi mu by'ukuri iyo uguye muri uyu muryango cyangwa se iyo shitani gufatiye mu muryango muri imwe muri iyi ngiyi mu by'ukuri kugira ngo umutima wawe ubohoke kugira ngo umutima wawe were kugira ngo ukore ibikorwa bitunganye nacyo ni ikibazo kubera ko niba shitani yanyuze mu muryango wo gukunda umutungo hanyuma nawe ugashaka umutungo mu nzira za haramu kubera ko ku munsi w'imperuka Imana ntabwo izakubaza ngo nari mfite umutungo gusa uzabazwa umutungo wari ufite hanyuma unabazwe umutungo wawe icyo wawukoresheje n'uburyo wawukoresheje hadithi y'umwe Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam iravuga iti ibirenge by'umuntu ntabwo bizava ku kibuga kibarwa ku munsi w'imperuka keretse abanje kubazwa ubuzima bwe imyaka ye ubuzima bwe yabayeho icyo wabukoresheje ubusore bwe icyo wabukoresheje ubumenyi bwe icyo wakoresheje umutungo we aho yawukomoye no mu buryo awukoresheje nubwo umutungo umuntu azabazwa mu nzira ebyiri inzira ya mbere kubazwa umutungo wawe mbese umutungo wawukuye wawukuye warahinze ureza uragurisha waroroye ubona umutungo urazamuka warakoze umutungo wawe urawucunga ukoramo ibyashara ku buryo butunganye buboneye umutungo wawe urazamuka cyangwa umutungo wawe waturutse muri haramu ibyo byose ku munsi w'imperuka umuntu azabibazwa hanyuma numara kubazwa kwanza aho waturutse niba umutungo wawe warawuturutse walayadu billah umutungo wawe ukaba warawukuye muri haramu mu bizira hanyuma warangiza ukanawukoresha no muri haramu mu bizira utekereza ko urubanza imbere y'Imana kugira ngo uzakiranuka mu buhe buryo ni ukuba ko rero abantu bafite ingeso yo gukunda umutungo kugeza kuri daraja
kugeza no ku rwego bashobora kugira abagenzi babo nabi ngo kugira ngo abone imitungo. Abantu ni abantu istawula shetani alayhim, n'abantu shitani yamaze kwigarurira no kubohoza, kandi na mu muryango no mu mutego wa shitani. Mu byukuri ni ugusaba Allah subhanahu wa ta'ala kugira ngo ababohore. Ariko umuntu umaze kumenya ko gukunda umutungo ari umwe mu mitego no mu muryango ukomeye shitani ifatiramo abantu, wamenya nawe uko witwara ku kibazo kijyana n'umutungo wawe no gukora imibare mu mutungo wawe iteka wicara wibarisha. Hanyuma undi muryango mu miryango ikomeye shitani ifatiramo abantu ni umuryango wo kwihuta. Umuntu kafite wasiwasi mu buzima, ukabona umuntu niho agitangira ubuzima ariko arashaka kubaho nk'amaze imyaka 40 mu buzima. Kukinge ntagira inzu nziza nk'iriya, kukinge ntagira imodoka nziza y'urwego y'igiciro nk'iriya, kukinge nabaho gutya, kukinge nabaho kwihuta. Kwihuta mu byukuri kwihuta, uko kwihuta no gushaka kwisanisha n'abagutanze cyangwa se kwisanisha n'abakurenze, nacyo ni kimwe mu bintu by'umuryango n'umwe mu miryango shitani ifatiramo abantu. Umuntu atitonze ngo afatire ikintu mu gihe cyacyo, agende intambwe ku yindi, kuko Imana iduhingero nyinshi cyane. N'umwana iyo akiva mu nda ya nyina ntahita ava mu nda ya nyina ku munsi wa mbere ngo atangire yirukanye, arabanza akabaho aryamye gusa ameze nk'imayiti. Hanyuma igihe kikagera agatangira agashishoza kanareba, agatangira kanyeganyega, hanyuma agatangira gakambakamba, akagendera ku nkuta, agatangira kugenda buhoro buhoro yicara hasi, gutyo hakazavamo no kugenda yiruka. Nubona rero umuntu ushaka gusa nkaho yiruka atabanje gutaguza, nacyo ni ikibazo. Muri uko kwiruka rero abantu bihutisha kugera ku byo bifuza kugeraho mu kanya gatoya, iki nacyo ni ikibazo gikomeye cyane gishobora gutuma umuntu yakora n'ibidakorwa kugira ngo agere ku byo ashaka, kandi biteye no kwihuta. Kwihuta rero intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaravuze ati anni min Allah, umuntu gutwaza make mu bibazo bimwe niwe niyo gahunda nibwo buryo Imana yishimira. Wala ajala min ashaitan, naho ibindi byo kwihutisha umuntu kwihutisha ikintu cyangwa se kugira ngo ugere ku kintu runaka bwangu, ibindi biterwa n'intuza no koshwa na shitani. Undi muryango shaitani anyuramo kugira ngo afate abantu no kwigwizaho, abantu kumva kwigwizaho akari ko kosa kumva nta wundi kajya huretsewe, ikingije ni njye gikwiriye, ikingiki ni njye kibereye, iki gutyo. Ibintu nk'ibyo ngibyo nta handi bishobora kukuganisha uretse kugwa mu mutego wa shitani, kubera ko uwo ni umuryango wundi mu muryango ya shitani. Hanyuma ibintu byo kwishimisha, abantu bishimisha n'ukabone nubwo byaba binyuze ukubiri n'imbago z'Uwiteka subhanahu wa ta'ala. Umuntu yabona ajye mu businzi, businzi butandukanye, ajye mu busambanyi, ajye mu byari byo byose, ibyo byose ni umuryango shitani ifatiramo abantu. Shitani rero yamaze kugufatira aho ngaho mu byukuri kugira ngo wive mu maboko, ntabwo biba byoroshye. Niba rero nawe wamaze kumenya ko aho ngaho ari imiryango shitani ifatiramo abantu, wagombye mu byukuri kwitwararika izo nzira n'iyo miryango, ntibikurange kugira ngo ushobore kuba uri umuntu weze ku mutima, kubera ko warwanyije shitani nk'umwanzi wa mbere ukomeye ushobora kukubuza ko warwanya umutima wawe. Kandi kutarwanya umutima ari kimwe mu bintu bishobora gutuma umuntu agomera Uwiteka, bityo umutima we ntukiranuke. Hari ibintu runaka rero bishobora gufasha umuntu mu byukuri mu rugamba rukomeye rwo kurwana na shitani. Muri ibyo bintu bishobora kugufasha kurwanya no guhangana na shitani mu buzima bwawe bwa buri munsi, icya mbere harimo guhozaho kwikenga ku Mana ku bibi bwa shitani Imana yavumye. Uhozaho ijambo uti a'udhu billahi minashaitani rajim, cyane cyane nk'iyurakaye, cyane cyane nk'iyo hari ikibazo runaka ugize cyatuma mbese cyangwa se wasiwasi, kumva nk'uwasiwasi mu mutima wawe iterwa na shitani, ukavuga uti a'udhu billahi minashaitani rajim. Iri jambo ni ikintu gikomeye cyane, ni intwari ikomeye cyane iganza shitani.
kuri hosaho nkije ugiye gusoma Quran a'udhu billahi minash shaitani rajim nkije hari ikibazo ubona kigushyiramo wasiwasi mu idini yawe a'udhu billahi minash shaitani tastaeidh billahi minash shaitani rajim nkije urakaye tastaeidh billahi minash shaitani rajim ibintu nkibyo ngibyo icyo ni cyambere mu byagufasha mu byukuri guhangana na shitani icyakabiri nanone gishobora kugufasha guhangana na shitani ni ugukora amasengesho ariyo yose ukora uyereje Imana kubera ko shitani yibishaka ko umuntu yigaragaza umuntu akorera ijisho umuntu akora hari kindi arimo gushaka mu bikorwa ibyo byose akora kandi ibyo byose nibyo shitani bishaka bitandukanye n'uburyo Imana ishaka nubwo ko uramutse ukoze ibadi ariyo yose mukhlisan lillah icyo gihe Allah subhanahu wa ta'ala arakwishimira kandi ubwo kubera ko uyereje Imana ibada yawe shitani ntarwinjira abagifite bityo acika intege kubera ko inzira yagombye kwinjiramo kugira ngo akuyobye cyangwa se kugira ngo akomeze agukure kuri gahunda n'umurongo wo kubaha Imana subhanahu wa ta'ala aba ntawafite inzira ya gatatu ubundi buryo bwa gatatu bushobora kugufasha guhangana na shitani adamul ghadab kutagira uburakari cyangwa se wabugira wanabugira ugahita wigarura uvuma shitani ubwo tawabillahi minash shaitani rajim cyangwa se unyura muri zanzira intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yavuze zo ku muntu yaba yahaguruka igihe yarice cyangwa se akicara igihe yarahagaze cyangwa se agatawaza ibyo byose ni ibintu bizimya shitani akukanya cyangwa se byigiza kuri shitani kure kuburakari cyangwa se waramukunda bugize ukihutira kwikinga ku Mana kuri shitani wavume kugira ngo Imana ikurinde ububi bwa shitani wavume hanyuma ikindi kintu gifasha intwari ikomeye cyane nanone yirukana shetani ni uguhoza gukora zikri gukora zikri kuko iyo ukora zikri shetani araguhunga byanze bikunze iyo ukora zikri shetani araguhunga urugero ni muri hadithi ndende intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam aho intumwa y'Imana yoroheje Abu Huraira kujya gukusanya sadaka noneho shetani amugendera mu ishusho y'umuntu w'umutindi abwira Abu Huraira aramubwira ati genda umuntu w'umukene w'umutindi none narinje kugira ngo umpereze Abu Huraira mu byukuri we yari yatumwe nk'intumwa ariko nta burenganzira yari afite bwo gutanga muri ibyo ngibyo yasaruje ariko ku bwa mbere aravuga ati reka muhe aramubwira ati ariko singukeneye kuzagaruka kuntesha umutwe ko ibi ni indagizo ubwa kabiri nanone shetani aragaruka agaruka mu ishusho ya muntu abwira Abu Huraira ati urabona rwose nge ndi umuntu w'umutindi utishoboye wamfashije iki nibiki Abu Huraira amubwiye ati ngiye kugufasha ariko ntuzagaruke shetani ati rwose ningaruka rwose ntuzongere kugira icyo umfasha ariko rwose meze naba ati ngaho genda ku bwa gatatu shetani aragaruka agarutse bwa gatatu noneho Abu Huraira aramufata aramubwiye ati noneho aho bigeze umaze kundembya umaze kungeza kure bayo nkujyane ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam shaytan ibilisi aramwumvira aramubwiye ati rero twumvikane koko aho bigeze narakurembeje naragusabye bihagije none ndagusaba niba bigeze aho wanjyana ku ntumwa y'Imana ndekura ndakubwira ikintu cyagufasha ha Abu Huraira rero kimwe n'abandi basanyanye ndo kumva ngo ikintu cyagufasha nubwo abo wibwiwe n'umuntu wenda utizeye cyangwa sutazi bakoresha ubwenge bwabo cyane ko bari abantu bashaka ibibafasha mu buzima bwabo nubwo ati ni iki cyamfasha se ati wenda kubwiye ngo nuzajya ujya kuryama uvuga uti Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum iyo ni aya Qur'ani ikomeye cyane azamu aya fil Qur'an aya ihambaye mu gitabo cy'Imana gitagatifu Ibilisi aramubwira ati usomiyo aya kugera ku ntangiro kuva ku ntangiro kugera ku mwisho wayo ntabwo shitani n'abambari be bashobora kukwegera na gato igihe ugiye kuryama hanyuma Abu Huraira warakomeza aragenda ajya ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam ageze wamutekereza uko byagenze no wa muntu intumwa y'Imana irangije amazi ati ese Abu Huraira wamenye umuntu mwarimo gukorana nawe uwo mwavuganaga muri iyo minsi yose Abu Huraira mugati Imana ntumwa yayo niyo bamuzi nge namubwirwa niki ko nabonaga ari umuntu uza nk'umutindi avuga ko afite ibibazo nge namubwirwa niki intumwa y'Imana namubwira iti dhaka iblis uwo yari iblis
niwe mwavuganaga mu minsi yose yakubwije ukuri sadakaka wa huwa kadhub inumwe imana yavuze ite yabwiye aburayiti sadakaka wa huwa kadhub yakubwije ukuri kandi ubusanzwe nta kuri kumuranga ibirisi ni aho icyo dushaka gucukumbura muri imvugo y'intumwa y'Imana yaturutse kwa buhurayira niki naho buhurayira na ibilis yabwiye buhurayira ko nukora zikri shaitan nabambari be ntibazakwegera nubwo ko umuntu yakora zikri umuntu yahozaho zikri ntabwo rwose shaitan nabambari be bashobora kukwegera waburi usoma Quran waba uri kuri tasbih waba uri kuri takbir waba uri kuri tahlil بقولي سبحان الله تنقول سكري الحمد لله تنقول الله أكبر تنقول لا إله إلا الله وحده ولا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وبرجو بقول سبقا ذكري وكرة إرياني نهاري كومي تاني إبليس نهشورا كوكوي جيرانا بامباري به وكوب جا جاندا كوس إتشوريرو ني تامبري ني نزيرا يامبري كومي ومازي كوي منيا وكامينيا شيطان وكامينيا وبينا ما تكا شيطان كوري مغينا دمو ukamenya umurimo akora ko adahumeka ko ataruhuka manywa nijoro bari kumwe n'umuntu nawe ubwo ushobora kumenya uko witwareka shaitan n'ikindi kikwereka ko mu byukuri shaitan nta mahoro bafite yari ko kumwe n'umuntu ukora zikri ni hadithi nanone y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam igaragaza umugani wa shaitan ibilisi shaitan ebyiri zabaga imwe ibana no iba mu rugo rw'umwemeramana indi iba mu rugo rw'umuntu udakora zikri wabaga iyabaga mu rugo rw'umuntu ukora zikri mu byukuri yari nanutse isuzuguritse imeze nabi hanyuma iyabaga mu rugo rw'umuntu udakora zikri nukuvuga utiragize imana mu buryo bwose yari imeze neza mbese rwose ufite umubiri ukeye ibyibushye nta kibazo ufite noneho mu kiganiro zagiranye aya mashitani yagiranye avugana wese wewe ko ndebe wazonzwe washize ikibazo ni iki ati ngiye rwose mu byukuri aho ndi ndiho nabi ko umuntu mba mu rugo rwe nta mahorama ajya gusohoka mu nzu agasaba imana bismillah tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billah nkaba ndamubishije yagaruka mu nzu agasaba imana bismillahi waladna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna yagaruka nanone yinjira mu rugo agasaba ubusabe nk'ubwo ngubwo ntabwo ashobora kurya ku kintu adasabye ubwo ngubwo nanone yakwinjira asabye ubusabe nkamubisa hanyuma yajya kurya nakwigiza nakwigira mwiza niyigiza imbere kugira ngo sangire nawe agatangira ati bismillah ibiryo nkaba ntabikozemo yarangiza ati alhamdulillah nibyasigaye simbikoreho yajya kuryama ati bismika allahumma amutu wa ahya sinshobore kumwegera mu buryamo ati niyo mpamvu ubona nazonzwe niyo mpamvu ubona meze nabi ibyo byose nibikwereka ko zikri umuntu shaitan nibwo yaba ikuri bugufi hamwe na zikri nta mahoro ibifite kandi iba imeze nabi kandi yarazo naho yayindi yabanaga n'umuntu udakora zikri yaravuga ati ngiye rero ndi ikinyuranyo cyawe rwose umuntu nibana nawe ni umuntu mwiza cyane kuri ngiyewe aramfasha kubera ko yasohotse nta cyavuga niyo agarutse avuye mu mirimo ye yinjira mu rugo nk'inka gusa nta kintu avuga bamuha ibiryo akirira nta kintu avuga ubwo tugafatanya mpaka bikarangira hari nubwo birangira ahubwo adahaze yajya mwishuka mutangamo nta cyavuga namba niyo mpamvu ureba meremeta niyo mpamvu ubona ameze neza icyo ni ikikwereka ko shaitan iyabana n'umuntu ukora zikri nta mahoro agomba kugira ni ukuvuga ko zikri ni intwari ikomeye cyane kuri shaitan icyo rero nicyo cya mbere ni nayo nzira ya mbere ikomeye umuntu kumenya ko umwanzi wa mbere kuri we ari shaitan akamurwanya kandi akamenya ko muri bugufi bityo akamwitwararika kugira ngo ashobore gutsinda urugamba nawe hanyuma icya kabiri rero mu byafasha umuntu mu by'ukuri kurwana n'umutima we muri jihad nafsi ni umuntu kumenya umwanzi wa kabiri umwanzi w'umuntu wa kabiri burya ni umutima we nyirizina umuntu rero nanone kugira ngo amenye urwego arimo ku kibazo kijyana n'umutima we ni ukwishyira mu bice bitatu by'Imana yavuze muri Korani
hari ibice by'abandi b'inkubito ya mbere asabiquna al-awwalun asabiquna as-sabiqun babandi bo mu rwego rwo hejuru kabisa eh babandi bibyegera bya Allah subhanahu wa ta'ala babandi bakora ibyo amategeko bakarenzaho n'iby'imigereka bakitwararika gukora ibya haram ntibabikore hanyuma ndetse namakuru ntibazigwemo abo ngabo ni as-sabiqun hanyuma hakaza ashabul maimana babandi bakora ibikorwa by'Imana yabategetse ariko mu byukuri mu bijyana n'amasengesho y'imigereka ntibayashyiremo ingufu abo ngabo ni ashabul yamin ashabu shimari cyangwa se ashabul mashama ni babandi badafite ikiza kibaranga noneho we umutima wawe ukareba mbese ngewe ndihe ndi muri sabiqun ese ndi muri ashabul yamin ese ndi muri ashabu shimari hanyuma noneho ukamenya umwanya wishyiramo ko numara kumenya umwanya wawe urimo niho uzamenya nibyo ugomba gukora kugira ngo witegurire nawe ubuzima bwawe bwiza ngira ngo bisobanuke ko abanga basabe kuna nibi Imana yavuze muri suratul waqi'a ivuga ko abo ngabo aho Imana ivuga itasabe kuna sabe kuna ulaika almuqarrabuna fi jannati an-na'im thullatu min al-awwalin ni benshi ni benshi cyane cyane muri babandi babanje mu ntumwa z'Imana n'abahanuzi wa qalilun min al-akhirin ariko mubazaza bo banyuma rwose asabiqin abafite daraja kuba sabiqin ni bakeya cyane ahubwo abari benshi bazaboneka mu ashabul yamin mubabanje bari benshi no mubazaza nyuma ashabul yamin ashabul maimana bazaba ari benshi ku Imana ivuga ite ashabul yamin ma ashabul yamin في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إن أنشأناهن إن شاء إيماني كفقتي ثلة من الأولين وثلة من الآخرين وكوكو أبانغا وابو نبنشي رغوسي باشو وراكو بازا كوبوني كامو مبانيوما نبنشي نتسي نمو أمبري نبنشي نون هو كريبا إسي مري زنزي غزوسي جيويندي هيهي wamara kumenya noneho ku mutima w'ugwe gurimo ukamenya aho ugomba kwishyira n'ibyo ugomba gukora kugira ngo uzamuke urwego mu byukuri hanyuma wamara kumenya urwego rwawe ni ngombwa kurera umutima wawe binyuze mu buryo bwo gucunga no kureba imbago z'Imana subhanahu wa ta'ala hanyuma bikanyura mu buryo bwo kurwanya nyine umutima no kubarira no kwicuza no kugaruka ku Mana subhanahu wa ta'ala ureba amakosa nibyo ugomera uwiteka subhanahu wa ta'ala ugafata gahunda yo kwicuza ku mana ubireka burundu unagambira kutazabisubiramo kandi mu byukuri ukajya unababazwa nibyo ngibyo uba warakoze hanyuma cyaba ari ikintu gifitanye isano n'ibintu by'abantu ukabibasubiza kubera ko tauba kugira ngo Imana yemere niba ari ikintu kirebana n'ibintu by'abantu ugomba kubasubiza ibintu byabo hanyuma ukabona ugasaba Imana imbabazi iki ni ikindi cya kane mu byukuri mu bijyana ibikorwa runaka cyangwa se ibintu runaka bishobora gufasha umuntu gutungana kwa roho ye cyangwa se kwera kwa roho ye duhereye ku cyo twari twavuze mbere kijyana n'ubumenyi kijyana n'ibikorwa bitunganye kijyana no kubarira umutima n'ikijyanye n'iki ngiki twaganiriye mu magambo arambuye cyo kurwanya umutima hanyuma icya gatanu n'abantu gufata isomo noneho ikindi kintu gikomeye mu byafasha umuntu mu byukuri kubohoka ku mutima we no kwera ku mutima we no ku mutima we ari umutima muzima n'abantu kujya bafata amasomo ku rupfu umuntu akamenya ko nubwo ari umuntu ariko igice ari cyo cyose urupfu Imana yandikiye bene Adamu urupfu Imana yandikiye ibiremwa byose yaremye nawe ruzamugeraho kubera ko Imana muri Korani ivuga iti kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawm al-qiyama faman zuhziha an-nar wa udkhila al-janna faqad faz buri mutima wese buri muntu wari we wese buri kiremwa cyose kigomba kuzapfa hanyuma mu byukuri abantu bazahemberwa ibihembo byabo ku munsi w'imperuka by'ibyo bakoze uzigizwa kure n'umuriro wa jahannamu uwo ngo ni mu byukuri n'uza wawe watsinze uzigizwa kure n'umuriro wa jahannamu akinjijwa mu ijuru uwo ngo mu byukuri n'uza wawe yatsinze kandi abantu basobanukirwe ubuzima bw'isi ntacyo ari cyo mbere w'Uwiteka subhanahu wa ta'ala
abantu bakabisobanukirwa neza ko rimwe na rimwe abantu imitima iragenda ikanangira wababwira ibyo bagomba gukora kubera Allah subhanahu wa ta'ala abantu ntibabyumve ariko nyamara umuntu natekereza neza agatekereza ku kibazo cy'urupfu agatekereza urupfu nirumugeraho uko bizamugendekera ntekereza ko byanze bikunze ari umuntu muzima udafite ikibazo yagombye gukora ibikwiye kugira ngo garuke kuri gahunda kubaha Imana subhanahu wa ta'ala intumwa y'Imana muri hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma yaravuze iti Umar radhiyallahu Ibn Umar yaravuze ati akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimankibi intumwa y'Imana yafashe ku ntugu zanje iravuga iti kun fi dunya ka annaka gharib juba kwisi nkaho we uri umuntu w'umushyitsi cyangwa se haberi sabir cyangwa se umuntu uhitira uhitira mu nzira ko nubahuri nk'umushyitsi cyangwa se ukaba nk'umuntu uhita mu nzira nta kibazo uzagera cyo kuvuga ngo hari icyo ushaka kwigwizaho cyangwa se hari mbese uzaba ufite ibitoya bishoboka bike bishoboka byagushoboza kuba wakwigendera mu nzira nta muruho nta kuvunika ibyo ngibyo bikagushoboza mu byukuri gutungana k'umutima wawe niwibuka urupfu wakwibuka urupfu rero kandi kugira ngo were umutima wawe cyane cyane iyo utekereje uburyo n'urupfu nyirizina rubanza rukakugeraho uko urupfu rukugeraho ibyo byonyine gupfa ni ikigeragezo cyane cyane kuri babandi bagendeye kure amategeko y'Uwiteka subhanahu wa ta'ala ariko kuri babandi bemeye Imana gupfa nta kibazo kandi biranoroshye biroroshye nta kibazo na kimwe birimo kubera ko iryo ni isezerano ry'Imana Imana yaravuze muri Qur'an iti inna alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaiika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil janna allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati ad-dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un Allah subhanahu wa ta'ala ati mu byukuri babandi bavuze bati nyagasani wacu ni Allah barangiza akagororoka bakagenda ku murongo Allah shaka igihe cyawe cyo kupfa kigeze bamanukirwa n'abamalayika babahe inkuru bababwira bati ntimugire ubwoba bwaho mugiye kuko mugiye kwa Allah subhanahu wa ta'ala ntimugire n'agahinda kabo musize kuko Allah subhanahu wa ta'ala azasigara abarindiye umuryango wanyu afashe imiryango yanyu kandi mwishimire ijuru mwajyaga mwizezwa abamarayika bakabwira ati twe twara abakunzi banyu muzima bwo ku isi n'ubu kandi tuzaba abakunzi banyu muzima bwo mu mpera mwijuru aho ngaho mwabwirwaga muzasangamo ibyo mwajyaga mubwirwa muzasangamo ibyo mwajyaga musezeranywa iyo ni bishara ihabwa abantu bemeye Imana subhanahu wa ta'ala igihe bari muri sakaratul maut igihe imitima yabo imaze kugera mu ngoto no mu magambo meza babwirwa ni nka kuriya Allah subhanahu wa ta'ala muri suratul fajr avuga ati ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna yewe nafsi yewe mutima wabayeho uri umutima utuje uri kuri gahunda yo kubaha Imana subhanahu wa ta'ala irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya subira kwa nyagasani wawe wishimye kandi wishimiwe urishimye kubera ko ubonye ibihembo byo Allah yajyaga kubwira kandi uranishimiwe kubera ko Allah nawe arakwishimiye kubera imyitwarire yawe ku isi ubu buryo rero ku bantu babemera Imana ku rupfu biroroshye rwose ariko noneho ikibazo n'ikigeragezo ku bantu baba baragomeye Imana ku bantu baba baragiye kubira inzira y'Imana aba nibo bafite ikibazo gikomeye cyane abamarayika ku bantu bemera Imana igihe cyo gutabaruka kwa biyo kigeze haza abamarayika bahanya kugendera izi nkuru nziza bazanye umwambaro mwiza kuva mu ijuru ndetse n'amavuta meza y'impumuro meza kuva mu ijuru ku buryo baba bategereje ko roho ye imuvamo akayifatira muri wa mwenda mwiza bayizamukana bayijyana paka kugeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala bayigeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala Allah kabwira abamarayika bati mwandike izina ry'umugaragu wanjye mu gitabo cy'abeza bitandukanye n'umuntu wa wundi wagomeye Uwiteka subhanahu wa ta'ala igihe cye cy'urupfu we kigeze ubwo abandi bahabwaga inkuru nziza inkuru ibaha kunezerwa barimo gupfa inkuru iberekaho bagiye heza no kwishimira ibihembo byiza bagiye kubona abakoze nabi bo ntabwo ari uko bimeze
imana nanone isura nkuko itanga isura kubemera mana na kwitanga isura kubahakanye no ku bantu batagende kuri gahunda yo kubaha imana subhanahu wa ta'ala nabo baba bafite ibigomba kubabaho byanze bikunze ko urupfu rurasa iyo turureba tubona rusa ariko imbere y'imana ntabwo rusa abemera mana no kubagendekera ariko bahakanye imana nabagiye kubiri ku mategeko y'imana abigena nabo bafite ubundi buryo wafatwa imana irakubwira muri Qur'ani ti wala utara idhalimuna fi ghamaratil maut uramutsubonye igihe abahuguzi b'imitima babandi banje kugenda kuri gahunda ya Allah bari mu ruhando rwo kugira ngo urupfu rubagereho bave mu buzima bwo kwisi wal malaikatu basitu aydiyahum abamalayika barambuye ibiganza byabo kugira ngo bakuremo roho zabo akabwira ati mukuremo imitima yanyu mwebwe alyawma tujizawna adhabal hun uyu munsi murahembwa ibihembo bisuzuguritse ibihembo bibabaje no kuvuga mugiye guhanwa ni ibihano ntabwo ari ibihembo bima kuntum taquluna ala allahi bighayri alhaq hashinjwe ko mwajyaga muvuga ku mana bitari ukuri wa kuntum an ayatihi tastakbirun hanyuma no ku magambo y'imana no hano hatara mukikuza mukanigangarika aba ngaba rero usanga mu byukuri basa nkaho roho zabo zibavamo bakubitwa ubwo abandi baba barimo kubwirwa amagambo meza roho imuvamo kubitwa uko akubitwa nkaho roho yakavuyemo igasubira mu mubiri noneho ikanyanyagira mu miri wowe wose mu mitsi mu maraso bityo ukuvamo kwayo ikamuvamo ku buryo bumugoye cyane kandi ku buryo bumubabaje cyane nkuko bari ababemera mana bafite abamarayika babategereje n'umwenda mwiza n'amavuta meza ni nkuko ngo n'abangaba baba barimo gukubitwa nabo igihe roho zibavamo haba hari abamarayika nanone bategereje roho zabo mu cyenda kimeze nabi n'impumuro mbi ku buryo iyo roho noneho ibavuyemo ku buryo nk'ubwo ngubwo bugoranye baba marayika bayisamira muri cya gitambaro kinuka bakayizamukana ntifungurirwa imiryango kuko ntishobora kufungurirwa imiryango y'ijuru nta nubwo ashobora kubona ubwami bw'Uwiteka subhanahu wa ta'ala babandi bahakanye nk'uko Qur'ani bivuga ntabwo bazafungurirwa imiryango y'ijuru nta nubwo bazinjira mu ijuru keretse wenda intuza ingamiya nibishobora kwinjiza umutwe wayo cyangwa se ikinjiza umutwe wayo mu mutwe w'urushinge ikintu kidashoboka bavandimwe niba tubaye dutinya mu byo tubona bikomeye abantu batinye cyagiye umuntu abagaramye ku gitanda haba ariwe mu rugo haba ari kwa muganga umutima w'umugeze mu ngoto hahandi aho Imana yarahiriye ivuga iti falawla iza balagatil hulqum Imana irahira igihe roho y'umuntu imaze kumugera mu ngoto wa antum hina idhin tanzurun kandi namwe icyo gihe mwamwiciye mushukamirije murimo kureba ngo biragenda bite kandi rimwe na rimwe bari abantu mukunze ababyeyi banyu inshuti zanyu abana banyu abagore banyu roho yamugeze mu ngoto nawe wicaye aho Imana ikavuga iti wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun natwe tuba turi bugufi yanyu kubarusha kuri we tuba turi bugufi ye kubarusha ariko uretse ko mudashobora kutubona Imana ikavuga iti ngaho rero niba hari icyo mwakwishoborera niba kuko bigaragara ko ubuzima bwanyu bwo kwisi mwari muri iki cyari cyo cyose mwabanzeshe mugasubizamo roho z'abene wanyu niba koko murabanya kuri mu byo mwigamba niba ibyo muvuga ari ukuri mwabanje mugaha ubuzima bene wanyu na hantu hababaje ku ari we wese ufite ubwenge ku ari we wese ushishoza yagombye gusaba Imana subhanahu wa ta'ala kugira ngo Imana imushoboze gukiranuka Imana imushoboze kuzatsinda igihe roho izaba yamaze kugera mu ngoto igihe roho ye izaba yamaze kugera mu ngoto Imana ikamarira kuba wenda muri ashabul yamin muri sabiqin bitabi byose wenda ukabarirwa muri ashabul yamin ibyo nibyo umuntu yagombye gukorera kugira ngo mu byukuri umutima wawe n'ubusanzwe ushobore ku mutima muzima umuntu mu byukuri gutekereza ku rupfu haba ari ugutekereza igihe urupfu rugiye kukugeraho roho yawe iri mu ngoto cyangwa se rwamaze kukugeraho bagiye kuguhamba ibyo byose wabitekereza byanze bikunze nta handi byakuganisha uretse kubohoka ku mutima no kwera ku mutima wawe nta kibazo ufite ukawajya ku murongo wo kubaha Imana subhanahu wa ta'ala intumwa y'Imana muri hadithi ya Ibn Umar Imana imwishimirwe na se haje umugabo
umugabo umwe mu banswaro abaza intumwa y'Imana ati ntumwa y'Imana nuye muntu w'umunyabwenge kurusha abandi n'umuntu w'umunyabuntu kurusha abandi ntumwa y'Imana intumwa y'Imana iravuga iti umuntu w'umunyabwenge kurusha abandi n'umuntu w'umunyabuntu kurusha abandi n'umuntu w'umushishozi ubarira umutima we kurusha abandi ni wa wundi ubarusha bose gutekereza ku rupfu wa wundi ubarusha bose kwitegura urupfu abo ngabo nibo banyabwenge banyakuri batwaye ibihembo by'isi batwara n'ibihembo byo ku munsi w'imperuka iyo umuntu utekereza ku rupfu rero byanze bikunze muvandimwe mu byukuri bituma umutima wawe ubohoka kandi bituma uba umuntu mwiza ibingibi rero kugira ngo umuntu ashobore kujya ku murongo w'Imana ishaka ni kimwe mu byamufasha agiye atekereza ku rupfu agatekereza kubikurikira urupfu mu bijyana no guhambwa mu bijyana n'ibazo byo mumva ibazo bya munkara wanakir ibazo bikugeraho uko wabapfuye kose uko wabahambwe kose waba wasewe n'icyuma niyo waba wariwe n'intare uri mu nda y'intare ibibazo bya munkara wanakir bikugeraho uko byagenda kose bikugeraho ngira ngo biraguhagije umwe mu bantu bakera wabonye yaragomeye Imana subhanahu wa ta'ala akabwira abana bati nimpfa muzamfate mu ntwike nimurangiza mbese mu ngirivu nimurangiza mu ntumure ntazahura n'ibihano by'Uwiteka Imana ko ishaka gukora ikintu yavuga iti babikaba inama amruhida arada shay yaqula lahu kun fayakunu uyu muntu bamaze abana be bamaze kumutwika no kumugirivu Imana irategeka iti ngaho subira uko wari umeze Imana iramubaza iti niki cyatumye utegeka kugira ngo bazagutwike baguhindura ifu baguhindura ivu bagutumure aravuga ati nukubera kugutinya nyagasani Imana aravuga ati niba warabikoze kubera kuntinya imbabazi zanjye nzigushyizeho kandi bakujyane mu ijuru icyo ni ikikwereka rero ko uko byakugendekera kose uko wapfuye kose niyo waba wayivu Imana irakubaza kandi Imana uhura nayo niba ari ibyiza urabibona niba ari n'ibihano urabibona bavandimwe dutinya Imana kandi tugandukira Imana tugerageze ibyo tubona ibingibi cyane cyane urupfu bibisomo rikomeye cyane kuri twe ryo kuba twagandukira Imana no kuba abakiranutsi ahasigaye nizera ko tuzakomeza guhura mu bindi biganiro none twuzuza ibingibi byabanje ndasaba Allah subhanahu wa ta'ala mu byukuri ko yadufasha ibyo tumva bikaba iby'umumaro kuri twe kandi nyagasani akomeza kudufasha guhagarara mu idini ye neza amahoro n'umugisha bisakare ku ntumwa Muhammad ari kumwe na Gahutu Abdul Karim na hutaha wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Tamayus Junior School. At Tamayus Junior School, our professional teaching staff concentrates on your child and monitors results. Our spacious compound gives your child room to play and be innovative. With a well-furnished library, your child gets first-hand information from well-censored secular and religious books. We care about technology, and that's why your child has full access to computer lessons and online learning. Hygiene and the well-being of your child is priority, and that's why we put much emphasis on how they feed and sleep. Registration is in progress from primary 1 to primary 4. Find us in Chira, Chitichifumba, Mulawa, Wakiso District, or contact us on both calls and WhatsApp 0757-802-211. Trust us with your kids. We are ready to serve.